nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi. Haleluya, haleluya. Imana yabwiye ngo uyu munsi uragurutse yemwe birabagenderera. Ushobora kuba wararetswe ariko uyu munsi Imana irakugenderera. Ushobora kuba waranzwe ariko uyu munsi Imana irakugenderera. Ushobora kuba waribaza ibibazo ariko uyu munsi Imana irakugenderera. Ijambo ngo nubwo waretswe ukangwa mbona haba hari ikikunyuramo. Yewe bawe haba hari ikikureba n'ibihumyi. Niho waretswe kugira ngo bitongera uri n'umukobwa. Haleluya. Wari kujya kukurutisha ahandi hose. Mana ishimwe. Bose yambwiye birabagenderera. Bose yambwiye birabasura. Ushobora kuba umaze igihe kinini cyane na telefone idahamagarwa ariko bose yambwiye ngo nubwo waretse ukangwa haba hari ikikunyuramo bizakurutisha ahandi hose. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ushobora kubona ukabona birakomeye ku buzima bwawe ariko nubwo waretse ukangwa hari ubundi butabazi bwose ku buzima bwawe. Hari izindi mbaraga zibasha kubohora. Hari izindi mbaraga dufite iwe Yesu Kristo. Haleluya. Dufite Imana ibasha gutegeka igakuraho imisozi ugakurwaho. Haleluya. Ushobora kuba ufite umusozi uzengurutse igihe kinini cyane ariko iravuga ngo uyu munsi irakugenderera. Ushobora kubonanishwa n'ibibazo. Ushobora kuba imiryango yarakuvuyeho. Ushobora kuba imiryango n'amakuru byarakujeho ariko yavuze ngo uyu munsi nubwo waretswe ukangwa naba hari ikikunyuramo bizakurutisha ahandi hose. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo kandi uzonka n'amashereka y'amahanga, uzonka n'amabere y'abami, nuko uzamenya yuko njyewe Uwiteka ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe, umunyembaraga wacu yewe wa Yakobo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ikimara kuguhoza amarira, ikimara kukugenderera, ikimara wenda shima Imana. Haleluya. Ikimara kubona bikomeye ku buzima bwawe. Haleluya. Ikimara kubona yuko nubwo waretse ukangwa n'abandi bakuvuyeho ariko si ibyo gusa ngo uzonga n'amashereka y'abantu. Haleluya, haleluya. Uzasohokera mu ndimi z'abanezerewe. Ushaka uyu munsi wazanye amarira uyu munsi ariko ntabwo uri buyitaha. Imana ishimwe. Dufite Imana yacu ibohora. Dufite Imana itegeka. Mwumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Uri ibintu byose naho bihagarara ariko ijambo ry'Imana ndarikumva. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana niko kuri kose kutavangisha. Imana ishimwe. Ushobora kubona ibibazo byakubereye ibibazo ariko Imana ishimwe yuko ubuze ku munsi w'ijoro iri bukugenderera. Reka nkubwire irakugenderera. Haleluya. Irakugenderera. Abantu bose njya kwiteka Imana kuri kugenderera. Isi yose njya kwiteka Imana kuri kugenderera. Haleluya. Bakandi usonka n'amashereka y'abami. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Niba ubyumva yitere haleluya. Amen. Aravuga ngo mu cyimbo cy'imiringa nzazana izahabu, no mu cyimbo cy'icyuma nzazana ifeza, ngo mu cyimbo cy'igiti nzazana imiringa. Imana ishimwe. Ngo ni mu cyimbo cy'amabuye nzazana ibyuma, ngo amahoro niyo azagutwarira, ngo kandi gukiranuka ngo kuzagira ute kuzagukoreshereza ikoro. Imana ishimwe. Hahandi ubona bikomeye, hahandi ubona ari guhabwa ibikomeye, hahandi ubona nta yindi nzira Uwiteka Imana azaguciramo umugisha ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Hahandi ubona nta yindi nzira ihari, hahandi ubona nta herezo ry'ubuzima Uwiteka Imana hazaca inzira zitari ziri. Hahandi Uwiteka Imana azagutabara. Hahandi mu gahinda kenshi, mu marira menshi, hahandi ubona wihebye Uwiteka ntihajya gusanga akaguhindurira amateka. Haleluya, haleluya. Imana twakurikiye ihindura amateka. Imana twakurikiye iravuga. Haleluya. Yamara kubikana sohoza. Imana ishimwe. Haleluya. Igikora imirimo n'ibitangaza, igihindura amateka iyo Mana yacu, igikora ibirenze ibyo tuvuga n'ibyo dusaba. Imana ndayikunda. Haleluya.
w'Imana. Haleluya, haleluya. Njya abwira ati njyewe urahamagaza aha, ntabwo nari nzi ko uyu munsi Uwiteka Imana yankunda atyo. Haleluya. Naje gusaba ko Imana yo mu ijuru ntabwo igira ahantu tuvuka, ntabwo igira ahantu dukomoka, ntabwo igira ku gisekuru cyacu, ahubwo ireba icyo Imana yakuvuzeho. Icyo yakuvuzeho kirakomeye. Imana ishimwe. Haleluya. Nubwo waretse ukanga, nihabe hari ukikunyuramo, izakurutisha ahandi hose. Haleluya. Kuko itita kuri kavukire zacu, itita aho dukomeye, itita aho tuvuka, itita ku byo batuvuzeho, itita aho iwawe. Haleluya. Imana ishimwe. Yaravuze ngo nakubeye ukiri mu nda ya mama wawe. Haleluya. Utaraba urusoro mu nda y'umubyeyi wawe, nk'uko ukiri umuhanuzi ngo uzahamira amahanga. Imana ishimwe. Haleluya. Bijya byemera ko tuyivuga neza, bijya byemera yuko tuyivuga neza ikanezerwa. Haleluya. Bijya byemera kuri Imana. Haleluya. Dawidi yuzuye ngo Mana nibutse iminsi ya kera, Mana nkuramburiye amaboko. Haleluya, haleluya. Hari iminsi tujya twibuka tukaramburira Imana amaboko, hari igihe tujya twibuka twakivuga ngo Mana ushimwe yuko nk'uko n'iki ngiki ugikoze. Haleluya, haleluya. Wibuka iminsi ya kera, uramburira Imana amaboko, wibuka aho wagiye, wibuka wari gupfa, wibuka byari birangiye ku buzima bwawe. Uyu munsi yongera kugenderere, urwego Imana uyu munsi yongera ugaruke, Imana irongera ugaruke ku buzima bwawe. Wibuka cyagiye wari upfuye watarabona Imana, uyu munsi yongera igaruke. Bwira mugenzi wawe ngo umunsi igaruke. Haleluya. Mu cyimbo cyo kwiheba izazana ibyishimo, mu gihe cy'uburwayi irazana gukira, mu cyimbo cyo kubura urubyaro irazana urubyaro, mu cyimbo cyo kubura akazi irazana akazi. Kuko Uwiteka Imana Nyiringabo yavuze ngo agakirere kukazakubera ikiremwe ikoro. Ushobora kuba waranzwe n'imiryango, ushobora kuba waranzwe n'abakomeye, ushobora kuba waranzwe n'abandi bagiye batandukanye, ariko umunsi yavuze ngo umunsi irakugenderera. Uyu munsi yaguha amahoro adasanzwe, uyu munsi urongera kugutabara. Taya believe nime yaskiri, uyu munsi taya believe yaskiri, uyu munsi ayiwa Yesu Kristo, uyu munsi ayiwa la believe ya, uyu munsi la believe yaskiri, uyu munsi Uwiteka Imana aragutabara, aragutabara. Uwiteka ashimwe. Imana yacu nishyirwe hejuru. Haleluya, haleluya. Imana abayikorera ukuri no mu mwuka nimuhumure we. Imana sadura kabeshante madede abo barayikoreye nimuhumure we. Imana. Haleluya. Imana. Amen. Haleluya. Hahandi ubona wihebye ijya kuguhindura amateka, kandi ubona nanze ijya gucira inzira zitari zimwe, kandi ubona nahereza Imana igushereze ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Haleluya. Imana igikomeza amaboko atenebutse, ikakomeza amavi asukuma. Haleluya. Irahazi hahandi wirigurira, ukirirugurira ukaranurira, irakuzi kwakundi ukanguka ukicara ku gitanda cyawe ukavuza induru ukaboroga. Imana irakuzi. Ayo Mana rero yakoze biriya naho yagiye. Haleluya. Naho yagiye iracyahari, iyo Mana iracyahari. Iyakoze bya bintu ubona bikomeye, iyakoze bya bintu ubona bigoye, iyo Mana iracyahari. Muri uyu mugoroba birakugenderera, muri uyu mugoroba biragutabara, muri uyu mugoroba birakurwanirira, muri uyu mugoroba Mana we, muri uyu mugoroba birahindura amateka yawe. Haleluya.
rugomo rizongera kumvikana mu gihugu cyawe, ngo ntihazaba gusenya ahubwo inkike zawe uzazita agakiza n'amarembo yawe uzayita ishimwe. Haleluya. bivuze ngo hahandi ubona bikomeye, hahandi ubona nta nzira, icyo gihugu cyawe icyo wicayemo Imana izakiboramo umugisha mwene data. Haleluya. ngo hahandi ubona bikomeye ahandi hazakuviramo amashimwe. Imana ihimbazwe. hahandi ubona nabikomeye kuri wowe ahandi Imana izaguhindurira amateka, ahandi Imana izagukomeza, ahandi Imana Beliveya izagukomeza iguhindura amashimwe. Imana ihabwe icyubahiro. ngo kumanywa izuba siryo ngo kumanywa izuba siryo rizakubera umucyo, ngo kandi ukwezi sio kuzakubera umwezi, ahubwo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho, kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Imana ishimwe. Haleluya. ntabwo kumanywa izageza kubera umucyo ku buzima bwawe, nta nubwo kubera ukwezi ntabwo kuzakubera umucyo ku mwijima, ahubwo Imana wasenze, Imana wiringiye, Imana uri kubigenza, iyo niyo izakubera umucyo. Imana ishimwe. hahandi ubona wihebye, hahandi ubona ufite agahinda ko mu mutima, Imana izakumurikira umucyo. Imana wongere kukurasira, wongere ugira ibyishimo. Haleluya. ushaka kuba waranzwe ukarekwa, ntihagire ikikunyuramo, ariko iravuze ngo igiye kuducisha ahandi hose. Haleluya. igiye kuguha ubwiza buhoraho, nubwo waraswe rwose ukanga, nuko ubona bikomeye ku buzima bwawe, ariko Uwiteka agiye kuguhindura amateka. niwe uzakubera umucyo mu bikomeye, niwe uzakubera umucyo mu mwijima, niwe uzagutabara ahandi ubona bigoye. Haleluya. Haleluya. hahandi ubona bigoye ku buzima bwawe, Uwiteka Imana azakubera umucyo. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana yacu ndayiboneka mbabwira, nkunda Imana pe. Haleluya. nkunda Imana kuko yabakane kanasohoza. Reka twemwe ijambo ry'Imana vuba vuba, ndikumva neza biri kubira, ndikumva bibiri. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Atafasha ku ijambo ryawe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana vuba. Haleluya. Bahanuzi ntabwo baborohewe. Imana ihimbazwe. Amen. Imana ihimbazwe. ngo izuba ryawe nirizarenga ukundi, ngo kandi ukwezi kwawe nikuzijima ukundi. Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho, n'iminsi yawe yose yo kuboroga izaba ishize. Imana ishimwe. iminsi y'agahinda kawe, iminsi y'umubabaro wawe, iminsi yo kuriramo warizemo, iminsi ubona agahinda karakokamye muri wowe, iminsi ubona n'amahofte mu mutima, ngo Imana yo mu ijuru izakubera umucyo. Imana izakubera ibyishimo. Reka nkubwire muri uyu mugoroba, Imana izakubera umunezero. Haleluya. Haleluya. Imana irababwira ngo ndabwire ngo izabera umunezero. ushobora kuba waranzwe, ushobora kuba wararetswe, ushobora kuba wese yarakuvuyeho, ushobora kuba n'intambara ari nyinshi. muri byavuze ngo nubwo intambara zabaye nyinshi, ngo nyemerera ngende ku mugongo wawe. Haleluya. Uwemerere Imana igendere ku mugongo wawe, nubwo intambara ari nyinshi, ariko uyu munsi Uwiteka avuze ngo uzakubera umucyo. ngo kandi abantu bawe bose bazaba abakiranutsi, bazaragwa igihugu kugeza iteka ryose, bazaba ishami nitereye, umurimbo w'intoki zanjye umesha icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe yuko nubwo bakwanze bakakuvaho, ariko Imana igiye gutuma bakugarukira. Imana igiye kubagarura ku buzima bwawe. Reka nkubwire mwene Isiraheli, Imana igiye kugarura ubwoko bwawe, kandi ngo abantu bawe Imana igiye kubaha agakiza. Imana ishimwe. Ubuze gutanga amahoro menshi, iyo itanze amahoro ngo bakwanze kugarukira. Imana yakuzeho rero, buri muntu wese arakugarukira. Imana ihabwe icyubahiro. ngo mutazabwira ngo muto azagwira abemo igihumbi, uworoheje azaba ishyanga rikomeye. Ngewe Uwiteka nzabitebutsa igihe cyabyo nigisohora. Amen. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. irangije ivuga ngo ngewe Uwiteka Imana nzabigira ubwenge, nzabisohoza igihe cy'igikombe nigisohora. Hallelujah!
Imana azabitegutse. Ariko azakugaruraho umugisha, azakugaruraho imbaraga, azakugaruraho Yesu wenda mushimye, azakugarura mwene data wewe wemeye gukizwa neza. Imana irashaka abantu bakizwe neza, Imana irashaka abantu bezwe. Muri kino cyumweru cya kindi cyarangiye twasengeye abantu bafite imyaka 20, umuntu arwaye umugongo imyaka 20, abantu bamwe mwarabibonye, undi afite imyaka 15 arwaye imigongo idakira, ariko Yesu arakiza. Haleluya! Yesu arakiza, Yesu arabohora, Yesu arategeka. Imana ishimwe. Nabonye wa mubyeyi yarabyaye, ari hehe wa mubyeyi? Namubonye hano, atari mama Musa. Wa mubyeyi yagaragaga hanga kuvuga ngo Imana mwijuru imurindiye kuyiseka. Yaragiye akivanga ku cyumweru ahita abyara. Amen. Hari yaje mashimwe yatambutse. Amen. Ariko Imana ishimwe ko yatanze umwana muzima. Amen. Imana yambwiye ngo yaguhaye icyo wayisabye. Amen. Imana yambwiye ngo yaguhaye icyo wayisabye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. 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 Cyangwa njye ngo nuko waratsukawe. Ni habare ha wundira mwirwa ndavuze ngo bina wo lugucira karute. Bakuru ngo bese no kanaka no yaguye. Ari giwe mu muryango naje n'umuntu mu kwibo. Iyo gukibaho mwisi. Kandi umuryango ufite ari mugara. Niba umenye yuko ndakibaho mwisi hari y'abazima. Ngari ko mbare tukangwa. Abo bose barakupfuye hano mwisi. Ngibita Imana azakurutisha handi hose. Imana ishimwe. Hari n'abantu batuvuye. Hari n'imiryango yatuvuye. Ariko bitaka Imana dutora atumaruzi neza. Imana ishimwe. Muri uyu mugoroba witeka Imana yakugarukiye. Muri uyu mugoroba witeka Imana kwambitse imbaraga. Muri uyu mugoroba witeka Imana yongeye kukuzuza umugisha wayo. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Dufite Imana iva gusenga. Dufite Imana ikora ibikomeye. Dufite Imana ijya yitamura ahantu bikomeye. Yavuze ngo njyewe witeka Imana nzabitebutsa mu gihe cyane n'igisohora. Witeka Imana azabitebutsa vuba mwene data. Nubwo ubona bikomeye kazabitebutsa vuba. Nubwo ubona bigoye kazabitebutsa vuba. Nubwo ubona nazire kazabitebutsa vuba. Haleluya. Azaguha ibyishimo mu gihe cy'abantu kurira. Imana izaguha guhorwa. Imana ishimwe. Buryo ubona n'akazi Imana igiye gutanga akazi hano hawe. Kababwira Imana yasinye akazi hano hawe. Shora kuza uyu munsi uri umushomeri, ariko Imana yasinye akazi. Haleluya. Kandi Imana yasinye. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Yewe ndagushimye Uwiteka we. Amen. Reka dusenge muri iri jambo. Ibindi bize hanyuma. Amen. Wararetswe. Nawe ageze kunyuramo. Ugiye gusenga Imana ubwire ngo Mana, iri joro ngaruka. Iri joro ngwino. Kandi Imana iraza ku buzima bwawe. Uwiteka Mana yacu, yumvishe ijambo ryawe maje gutambuka. Ritambutse rije guhumuriza ubwoko bwawe. Wambwiye ngo Mana nyir'Imana kuvuga ijambo ryawe. Sengere abantu baretswe bose. Babandi bapfuweho n'abantu babo. Babandi batakinyuzwamo n'amaso n'abashuti n'abavandimwe. Ariko uravuze ngo Mana nyir'ingabo ijoro ugiye kubarutisha ahandi hose. Ugiye kubaha ubundi bwiza buhoraho iteka. Ijambo rivuga ngo Mana mu gihe cy'amarira uzabaha ibyishimo. Mu gihe cy'umubabaro Mwami uzabaha kunezerwa. Mu gihe abona ko bikomeye uzabahindurira amateka. Naho rero Uwiteka Imana wavuze ngo ugiye kubitebutsa vuba. Ngaho bitebutse ku babyeyi bari hano, bitebutse ku bakobwa bari hano, bitebutse ku bana bari hano Mana, bitebutse vuba kugira ngo tubone ishimwe ryawe. Twarakubonye bikomeye. Ngaho bitebutse vuba Mana n'ingabo ukuraho abazima bakonikoni. Ngaho bitebutse vuba ukuraho imyuka mibi ku bwoko bwawe. Ngaho bitebutse vuba Mana n'ingabo buri wese ahabwa ishimwe. Urakoze kubikoze n'Imana mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen.
Reka tuyikomere amashyi. Amen. Ije kubiterutsa nubwo waretswe ukanga, izakurutisha ahandi hose, izaguha ubwiza buhoraho. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Hari umubyeyi wari washimaga Imana. Ndahaguruka, haguruka wowe turi kureba, haguruka uze hano gato. Imana yo mu ijuru, Imana yo mu ijuru, amen. Imana yo mu ijuru irambwiye ngo nkubwire ngo ibindi bibarenze birazamuka bijya mu gatuza kawe bifata mu mutwe. Imana iramubwire ngo uhereye aka kanya igihe washimaga, Imana yambwiye ngo usohore mu buzima bwawe. Imana isohore mu buzima bwawe. Amen. Haleluya. Hariho umuntu mbona ajya yohereza imyuka iby'ubugande, ayitongera ku mwuka, ari gutongera iyi myuka ayitongera kuri mama wawe uje ufite abana babiri n'imana. Ayitongera nimbaga ijwi rimwe ngo uyu muntu uri Bugande, nayitongera ku myuka abanga mama wawe, iyi myuka igenda imufate, igenda imwice, igenda imuhitane. Ariko Imana irambwira imyuka iri guturuka i Bugande, Imana mwijuru ishubijeyo, bari aka kanya iguhaye ubuzima. Imana iguhaye ubuzima. Izi mbaraga Imana izisubijeyo. Imana iguhaye ubuzima. Imana ikuye amahembe 3 mu nda yawe. Imana ishyira amahembe 7 mu gatuza kawe. Imana mwijuru bahoye akaguru kawe kari kukurya. Imana irambwiye ngo mama wawe uri Uwiteka arakurengera. Uyu muntu ari gukora imyuka iri guturuka i Bugande, ariko Uwiteka nyiringa Imana data aragutoreye kandi arakugendereye. Imana mwijuru irakubohoye, ibohoye mu buzima bwawe. Imana ibohoye mu gatuza kawe. Imana ibohoye mu mutwe wawe. Imana ibohoye amaguru yawe. Izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu wese ndawujimije mu izina rya Yesu Kristo. Umubyeyi agira ubuzima nyabuzima. Yesu urakoze kubikoze. Urakoze Yesu kubikoze. Urakoze mwana wami kubikoze. Izi mbaraga zisubijeyo mu izina rya Yesu Kristo. Ukazambutsa amazi zisubijeyo mu izina rya Yesu Kristo. Amahembe mu nda ndasohoye. Izi mbaraga ziramushika ku nda ndasohoye mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu ni ubuzima wese. Urakoze ko Yesu ubikoze. Amen. Haleluya. Imana yo mu ijuru irakubohoye. Imana ibohoye ubuzima bwawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Mbonye Imana irengeye umwana wawe uri Bugande. Mbonye Imana yo mu ijuru imurengeje. Mbonye Imana yo mu ijuru imutabara. Aho abanyarwanda benshi bari Bugande kugerwaho n'ibyago, ariko mbonye ihema ry'Imana rimurengeje. Nihagurukira Imana mu ijuru umugisha. Amen. Bise hasi barashima Imana. Haleluya. Urakize mukize.
ishobora byose, dufite Imana ibasha kuturengera. Haleluya, haleluya. Aha harimo umuntu ufite umwuka ujya umukubita hasi, nahaguruka aze hano. Hariho umuntu no hano wicayemo hano ufite umwuka ujya umukubita hasi, nahaguruke aze hano. Amen. Mungu wa mwana na Mungu amaguru yorohewe ni yorohewe asigaje ndi mwuka umukubita hasi. Amen, haleluya. Uyu mwana uyu nguyu uri imbere yanjye hariho umwuka uri kumufata niyo utazane kumukura hari ikiza. Uyu mwana uri kumufata uri kumutwara ubwenge bwose mu buzima bwe bwose. Uyu mwuka mutwara ubwenge ugakubita hasi kenshi, uri kumukubita hasi kuko nabonaga wari ugeze kuri tapu yo kumutura mu muriro. Igihe ari guteka akikubita mu nkono agashya nawe undi muntu hano, ariko Imana yambwiye uhereye aka kanya uyu mwuka Imana igukuyeho. Hari imbaraga z'Imana zibasha kubohora, hari imbaraga z'Imana zibasha gukiza. Uyu mwuka Imana igukuyeho. Nabonaga hari umwuka batongera ubuzima bwe bahuza n'umutsi wo ku bwonko kugira ngo bazabirege kwa muganga. Igihe cyari kuzagira umwana akazagira umwuka ugakura bakazasanga mo ndani imbere hari umwuka w'ibisazi, ariko Imana yo mu ijuru iramenye aka kanya narangije kubohora ubuzima bwawe. Uyu mwuka udashaka kujya kwiga nk'abandi bana witeka nyir'ingabo abasohoyemo. Hari Imana isohoyemo ku buzima bwawe, hari Imana ikuriyeho kuri wowe, kandi Imana yo mu ijuru izagura umwuka wawe w'ubuhanuzi. Imbaraga z'Imana zikora mu buzima bwawe. Wa mwana uzakorera Imana, uzakorera Imana, amahanga yose azahurura. Imbaraga z'Imana zikuriho, imbaraga z'Imana zikuriho. Fata ku mutwe wawe, igira hino gatoya, hagararaho. Kuko ndi hirya yanyu gatoya ariko muri agapfukamunwa ko dutereranye, ariko abantu mwihangane mutwambare kugira ngo tumwe twubahirize ingamba ziriho mu kwirinda icyorezo kitoroshye. Amena, haleluya. Nongeye kunezerwa n'Imana cyane ariko yongeye kuduha uyu mwanya wo kongera kuvuga izina ryayo. Hari benshi baba babishatse ntibabibone, hari benshi uyu munsi tuvugana baryamye CHK amasaha turimo turatambuka. Hari benshi manitse amaguru, hari benshi manitse amaboko, hari benshi bari muri koma, ariko twebwe Imana duhaye umwuka wo kuvuga nihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana yo mu ijuru nishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Sabiye umugisha abantu bose bageze mu nzu y'Imana. Hari abatubonye kuri YouTube, Imana ibaha umugisha. Harimo n'abatumiwe, Imana ibaha umugisha kubw'urukundo rwayo rukomeye. Ndashaka kugira ngo abantu bihangane gatoya turirimbane indirimbo. Uyu munsi ntabwo dusirimba cyane, tujya mu ndirimbo y'igitabo kugira ngo tugumye twumve icyo Imana ivugana natwe. Munyemereye mwahaguka gatoya tukazamura naho n'indirimbo. Buri muririmbyi wese, buri muntu wese waje gusenga kereka urwaye, ariko nabonye uyu munsi Imana iri gukore imirimo n'ibitangaza. Amen. Turirimbane kuri uyu muririmbyi w'ijana n'umunani
umuntu wese abashe kuyibonamo. Dusabe DJ dufashe indirimbo y'108. Moving on,
ibyago biraza tukabibona birarangiye, amakuba yaza ngo birarangiye, intambara ziradutura birarangiye, ariko Imana yambwiye ngo umukristo akomera mu kigeragezo. Imana yambwiye ngo umukristo ngo naho indwara yaza arakomera, ngo naho ibyago byaza arakomera. Imana ishimwe. Haleluya. Harira ku mukristo, harira ku mukristo, naho ibyago byaza, naho amakuba yaza, ntibizagukure ku Mana. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Naho amarira yawe ari menshi, naho intambara zaba nyinshi, naho ibyago byaba byinshi, ariko ijambo ryarambwiye ngo Uwiteka Imana ajya gukiza muri byose. Imana ishimwe. Haleluya. Umukristo uhamye, umukristo mu byago, umukristo mu byishimo, umukristo Yesu wenda gushimwe. Haleluya. Umukristo ahantu hose. Shimye Imana yo mu ijuru yuko koko tugiye guhamya ko turi abakristo. Imana yangabonye barakuririmba indirimbo ngo ngira abantu dusenge kugira ngo abantu bakire imbaraga zo gukizwa neza, kugira ngo abantu bakire imbaraga zo kongera guhindukira, kuko tugeze mu bihe bikomeye, tugeze mu bihe bigoye, tugeze mu bihe abantu bazifuza urupfu ngo ntibabone. Ariko ijuru twasabye ijambo ry'Imana, ariko niduca bugufi imbere y'Imana ugahamya ko ndi umukristo, ibyago bizaza ngo uzabiseke, ariko Bibiliya yambwiye amakuba azaza uyaseke, ibiterwa bizaza ubiseke. Nuhamya kuri umukristo Uwiteka azakubundikiza amoya ye. Imana ishimwe. Haleluya. Tugira umwete wo kubabarira. Imana mwinshi umugisha uriya mwana w'umukobwa, ni ukuri dushobora kwigisha kandi umuntu uko kagakuramo iki. Haleluya. Haleluya. Ikintu kibabaza cyane rero, iryo jambo twari tuvuga cyane, nkunda no kurivuga, avuga ngo mbese ikintu kibabaza cyane ni igihe kimwe cyonyine. Uyu munsi ukaba uri umusambanyi n'umubeshyi, hariya hari umurozi uri kuroga, hariya ugakorwa ku manywa na nijoro, mukazabara mu muriro kandi wari kubikora bikunze. Icyo kintu cyakimbabaza cyane, nkumva agahinda karanyishe, ukica mu mutima wawe, ukica mugenzi wawe umutima wawe. Biranga ngo ni umwanzi, ngo niwanga mugenzi wawe kugira ngo uri umwicaye mu mutima, umumwishe kandi umurangiza. Ariko Imana ishimwe ko ijambo ryayo ritamanukira ubusa. Rero bene data, mbere ya byose reka duce bugufi imbere y'Imana kugira ngo twihane kandi dukureho rwose, kuko Imana dushaka kugira ngo duhindukire rwose kubw'urukundo rwayo n'imbabazi zayo. Ibindi byose biraza mu kanya, ariko twaje guca bugufi imbere y'Imana. Ese uranyemera kujya ku mukristo none ahangaha ugahindukira imbere y'Imana, uca bugufi dusenge kugira ngo ineza y'Imana imanukire ku bana nawe? N'ukuri sinzi ibikuvuye muri iyi minsi, sinzi ibikubabaje muri iyi minsi, sinzi ibikuraje inshinga muri iyi minsi, ariko ndagusabye muri ano masaha mu mutima wawe banza uca bugufi, ubwire Imana bitatunganye muri kino cyumweru, wongere urambare mu mutima wawe, wongere utangire umutima wawe, ubwire Imana ngo Imana ndabizi uhagaze ku rugi rugukomanga, nyine ruze winjira mu mutima wanjye. Uyu munsi Imana irakubabarira ibyaha byose wakoze. Uwiteka Mana yacu, ubera kandi ugakiranuka, uri Imana ukomeye, ishyanga rigana bityo wiromye mu bise by'amaraso ya Kristo. Abana bawe Mana nyiringabo baciye bugufi muri ayo masaha, twongeye kureba nawe, twongeye kumenya Yesu Kristo, twongeye kuyaniriza, twongeye kunezerwa n'ijambo ryawe, twongeye kunezerwa n'ubutabazi bwawe bwihuse. Muri iyi minsi n'ubwo ngo ngende umukristo kandi nzahora ndiwe, noneho ibyago byaza nzahora ndi umukristo, noneho intambara zaza nzahora ndi umukristo. Ariko hari ibyaciye intege ubwoko bwawe, hari ibyaciye intege Mana nyiringabo benshi, hari abarambariraga mu bwiza bwawe, ariko muri aka kanya Mana yanjye n'umwe yaciye bugufi. Bongere kweza imitima yabo, bongere kweza ababyeyi bari hano, bongere kweza abasore bari hano, bongere kweza abagabo bari hano, bongere kweza ataniribaya. Buri wese uciye bugufi imbere y'amaso yawe, bwirinde biragusenga. Aka kanya nkaka ndakwinginze Uwiteka, Mana uciye gutanga imbabazi hagati muri twe, Mana uciye kwemera kuturengera, Mana uciye kwemera kuturwanirira. Hano hagotesha amaraso yawe, hano hagotesha ubuntu bukomeye, hano hagotesha urukundo rwawe, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mana hari abaciye bugufi Mana nyiringabo, bacyara mu mitima yawe, bose ubanza ubeze Mwami. Uwiteka Mana nyiringabo, tuzuga mugenzi w'imitima ukayimenya, ariko ndakwinginze muri ayo masaha, barayitanira rwose ku ijambo ryawe. Ubanza wese ubwoko bwawe, ubanza wese ababyeyi, ubanza wese abavugabutumwa, ubanza wese abashumba, ubanza wese buri wese uraha, ubanza wese abahanuzi bari hano, ubanza wese Mana ubwoko bwawe, ubanza wese buri wese uciye bugufi. Mana wese abana bato cyane, Uwiteka Mana nyiringabo, Bana data bakureho Mana kizira cyose, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
twiteka naho n'inyemerera mwami w'abami bongere kweza buri wese bongere kweza buri wese bongere kweza buri wese muri ibyo bwabo ngo Kristo kandi nzahora ndiwe ibyago n'amakuru y'ubusha bamuvaho ibyago n'abanyiriga bumvisha tukuvaho ariko ndakwinginze witeka ntabwo ngo nimutwe barindishe bari kubiteka umukiza muri byose naho n'inyemerera wese ubwoko bwawe kandi buri wese ugeze naco igiciro urakoze kubikoze n'Imana urakoze kuba wowe umutima buri wese uraha urakoze gutanga umutima wo kubabarira urakoze ndakwinimboya no kwenge kubana natwe witeka turakunezerewe mwami w'abami kwenge kubana natwe muri byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Nazareti tusoze twizeye amena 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 reka tuyikomere amashyi reka tuyikamira reka tuyikomere amashyi mwami wacu haleluya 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 Yesu. Amina. Hallelujah. Tabani limpia ndo wapiri. Wamuza fiti dana lote. Wambanya liji Kristo. Ukasa misu kapi. Wambanya we. Wambanya liji Kristo. Ukasa we. Ukasa misu kapi. Wambanya we. Wambanya liji Kristo. Ukasa misu kapi. Na yasize we. Yasize mama neru para maruka. Aramusuzu bora diva pegera. Naindi shuti ngawese. Nakunza marino. Yana niti we. Nakuruka yukaduri bazina. Nakunza marino. Yana niti we. Uamadi nakunza marino. Para mushingi jewa shashi namaro. Sa
ishimwe. Amen. Tumenyeranye bati kuvuga Imana birahinduka. Amen. Haleluya. Birahinduka. Haleluya. Ariko icyo nzico niko umunsi tugirwa neza n'Imana. Haleluya. Ibyo mugenzi wawe ati umunsi w'iteka Imana arakugenderera. Uyu munsi w'iteka arakugenderera. Imana yambwiye ngo uyu munsi arabagenderera. Arabinibara. Nagiye gusamana ndagira icyo bakoma. Irambwira ngo uyu munsi wabwira ngo ndabagenderera. Imana irakugenderera. Imana irakugenderera. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe bakabara amahoro tugenderera. Yajya isura Adamu na Eva bari mu ngo bya Edeni. Ikabagenera mu gicamunsi cy'umugoroba. Haleluya. Nako muri iki gicamunsi Imana iratugenderera. Imana ishimwe. Yajya ibasura. Ikabasura ikamenya uko biriwe. Haleluya. Ikabasura ikabagirira neza. Natwe uyu munsi Imana iratugenderera. Uyu munsi irakugenderera. Iragusanga aho wari wihebye. Iragusanga aho wari unaniwe. Iragusanga aho nabi nta nzira. Uyu munsi Imana iragira uterere. Irakugenderera. Reka tuhereze icyubahiro. Icyubahiro cyose. Amen. Imana ishimwe. Imana umwishyure kumukisha abaririmbyi. Haleluya. Bagishyize mu mwuka neza arabuze gakeya ngo mvuge nyine indi mishyashya sinzamuze zitukuze simbizi. Haleluya. Baturimbiye neza indirimbo. Imana ibaha umugisha mwinshi. Amen. Kandi basabye kugira ngo Imana izabo zabaha ubugingo buhoraho. Haleluya. Imana ishimwe. Ihabwe icyubahiro. Nawe uza gushaka kujya muri korale baracyafunguye. Marembo aracyafunguye. Turacyakira abantu bajya muri korali nuko impunzi y'Imana itagira umurimo wakwibutsa Imana. Tunejezwa n'Imana cyane rero umwanya mwiza nk'uyu nuko Imana igitunezererwa tukongera tukavuga izina ryayo rikomeye. Munyembere mbere ya byose rero kugira ngo dukore ibindi reka twigire mu ijambo ry'Imana twihuse. Tugiye kujya muri Yesaya. Yesaya 60 mbere ku murongo wa 16-15 niho Imana amera ijambo ry'uyu munsi kuko yambwiye ngo uyu munsi irakugenderera. Uyu munsi irakugendera wowe wihete. Uyu munsi irakugendera wowe nananzira. Uyu munsi irakugendera wowe n'ahandi hantu ubona mbese ibintu byose bifunze. Ariko Imana yambwiye ngo uyu munsi irageretse yewe irakugendereye. Tukomere amashyi Imana. Ufashwa rero nategeko rihana nufashwe ujye uhetera Imana icyubahiro cyangwa se uvuge haleluya ntacyo bidutwaye kuko buri muntu wese afite ukuntu afashwa kandi abifitwe abane n'Imana. Ntabwo ari kwa mukasa abantu ari babi ariko hari ababa babi. Ufite mukaso mbese papa bafite abagore babiri. Ushobora kuvuga ikintu ukayoberwa uburyo ukivugamo. Haleluya. Imana yo mu ijuru, Imana itagira urukugenza, ibaho ubuzima bwa reka mvuge n'umunyabwenge. Amen. Imana yo mu ijuru nkorera ibahoye ubuzima bwawe. Imana ishimwe rwose. Hariho abantu bazi yuko wowe mu buzima bwawe utazabyara ariko Imana iguhaye imbuto yo kubyara. Imana
bose barongera basubizamo. Ariko Imana iramubwire ngo igiye gufata imitsi no mu misokororo. Imana itari inanga mu buzima bwawe, uzabyegera n'ikigera, kandi niguha urushako Imana izaguha kubyara. Nubwo abanzi babikoze, ariko mbona Uwiteka nyine ngo abakurenge. Usohokera ku ishyari, ukinjira ku ishyari, murira ku ishyari, ariko Imana yo mu ijuru ihinduye amateka mu rugo rwawe. Imana twayikomeye amashyi. Mufate ku mitwe yanyu mbasengere. Izi mbaraga zaguhigaga, izi mbaraga zikurwanya, Imana mu ijuru zikuyeho. Imana mu ijuru akubohoye ku buzima bwawe. Haleluya. Imana mu ijuru akugendereye. Kandi mva mukobwa nkubwire, ariko yitwa Esther. Witwa Rachel. Esther mbaza witwa. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru hariho papa wese n'umugambe. Sibundi mu bintu ndabivuga gute? Hariho imbaraga mbi zituruka aho papa wanyakomoka zikabatera zigahuzanya n'ibindi. Mbona hari undi muntu ubikora, ariko Imana irambye ngo izo mbaraga izo ngizo mubona igutandukanyije nazo nawe muvukana bose. Imana yabohoye amaguru yawe, uyu munsi ukaba ugenda, izi mbaraga Imana n'ijuru zikuyemo. Uyu munsi imbaraga z'Imana zongeye kubohora kuri wowe. Reka dusenga Imana. Mufate ku mitwe yawe. Uwiteka Mana yacu, urera kandi ugakiranuka, izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwuka ukubita abantu ahantu hasi, uyu mwuka ndawusenye, uyu mwuka ndawurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga nizibakure bana, izi mbaraga zifasha ubuzima bwabo ndazitwika ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Buri Imana ikiza bikamenyekana, buri Imana itanga ubwenge, buri Imana itanga ubudahangarwa. Reka abantu baha ubwenge Kristo bakora ibikomeye ku buzima bwabo, kandi uhindura amateka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Urakoze Uwiteka kuko ukoze ibikomeye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen. Imana igukuyeho inzozi urota papa wawe nijoro. Ujya umurota nijoro kenshi munari kumwe cyane si rimwe si kabiri, ariko Imana yo mu ijuru igutandukanyije n'inzozi za papa wawe mu bicuku by'ijoro. Bibiliya ivuga ngo uwapfuye ntacyo akora n'umuzima. Izi mbaraga ziragusura, ariko mbonye Imana yo mu ijuru igutandukanyije nazo kugira ngo ineza y'Imana ikuzeho. Mwicare Imana mu ijuru ibahe umugisha. Amen. Haleluya. Nashoboye kugenda neza, ariko mwayikomeye amashyi Imana koko. Nubwo waretswe kwanga n'abari kukunyura, izakurutisha ahandi hose. Haleluya. Ngo kandi izaguha ubwiza buhoraho iteka. Imana ishimwe. Haleluya. Uriya mugabo wicaye inyuma y'agapira gasa nk'umuhondo, hari imbaraga z'igitangaza, za zindi zibohora, za zindi zikiza. Haleluya. Imana yo mu ijuru, Imana nkorera, irambwiye ngo ikuyeho pararize uruhande rumwe rw'ubuzima bwawe.
pararize uruhande rumwe ku buzima bwawe, wari ugiye kugaruka upite hasi, igihande cyose cy'ubuzima bwawe kice gihagarare, wumve birahagaze burundu. Akaboko kari kafashwe n'uruhande rumwe n'ayo maso yawe yari yafashwe. Ndakubeshyera kijya kica umwuka ukamanuka kuri wowe. Natangiye ari umukunzi wanjye naje gukira, ariko nanone uwo mutwe urongera ukagaruka. Iyo wagarutse ufashe uruhande rumwe ukumva uruhande rwose ruragiye. Umutwe ubunye cyane. Haleluya. Imana yo mu ijuru igukuyeho uwo mwuka wa pararize ku buzima bwawe, kandi ukuyeho nta n'ahantu na hamwe utigeze wivuriza. Abaganga bose babuze igisubizo cy'uburwayi bwawe, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo arambwiye ngo n'agasigisigi kako Imana ikamazemo, kandi ikamazemo ku buzima bwawe. Uzahagaragaho ushima izina ry'Imana. Abantu bose bamenya ko Uwiteka Nyiringabo agira neza. Imana imujira kubohoye. Fata uruhande rumwe rujya rukurya, fata uruhande rumwe rujya ruza wa mwuka pararize. Uwiteka Imana yacu urera kandi ugakiranuka. Fatisha akandi kaboko, fatisha akandi kaboko kajya gafatwa. Izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Kristo. Uyu mwuka utera pararize umanukira ku mutwe w'uruhande rumwe ukamarika uruhande rwose. Uyu mwuka ndawusenye mu izina rya Yesu Kristo. Urabohora kandi ugakiza. Izi mbaraga zirekure kuri ubu buzima mu izina rya Yesu Kristo Nazareti seze twizeye. Amen. Iyicare Imana mu ijuru umugisha. Amen. Haguruka wese. Agararaho ntunyegerereka ntabwo nambaye akavuga njye mugira hirya mutaka. Haleluya. Mamba nankambe no kugira ngo ngene ahera umwuka kumani kuvuga cyane, ariko mwebwe manyuka mukambara muba muri aho ngamugire hirya cyane. Amen. Imana yo mu ijuru, Imana hore irambwiye ngo isohoye mihembe birimo hano mu muhogo wawe biri gutuma utabasha kuvuga. Imana yo mu ijuru isohoyemo aya mahembe muri wowe. Hari imbaraga z'Imana zigiye kubohora. Ikindi Imana mu ijuru ibohoye umutwe wawe. Hari imbaraga zagutsikamiye, ariko Imana senga mu ijuru koze ibikomeye kuri wowe. Ubakakanya uvuga guteye kutavuga, mbonye Imana mu ijuru isohoyemo ku buzima bwawe. Fata ahantu hafashe mu muri gato, fatamo. Uwiteka Mana yacu urera kandi ugakiranuka. Izi mbaraga ndazisenye, izi mbaraga ndatwika ndarimbura mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Sohoye imbaraga z'amahembe, sohoye imbaraga z'ibitega, izi mbaraga ndazisohoye, izi mbaraga ndazisenye mu izina rya Yesu Kristo. Ndamaruteza umuragi ndabisenye mu izina rya Yesu Kristo. Mana bahona rero ubuzima, ugira ibyo usohora, ugira ibyo utwika, ugira ibyo usenya. Izi mbaraga ndatwitse, izi mbaraga ndasenye, hagira umufata mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga ndasenye, izi mbaraga ndatwika, izi mbaraga ndarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mufate mudiyakuna mufate. Izi mbaraga ndasenye, izi mbaraga ndatwitse, izi mbaraga ndatwitse, izi mbaraga ndatwitse, izi mbaraga ndatwitse. Sohoka mbaraga mwe, sohoka mbaraga mwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusohoye ahembe, ndagusohoye za bitenge, ndagusohoye mu izina rya Yesu Kristo. Nakura mbaraga mwe, mbaraga ndagusohoye. Nakura mu buzima, nakura mu buzima, nakura mu buzima, nakura mu buzima mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana, mbaraga zikiza mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amahembe ndasohoje, ibitega ndasohoye, ndasohoye imbaraga z'umwijima, sohoye amahembe, sohoye ibitega, sohoye imbaraga z'abarozi, sohoye imbaraga z'abakonikoni mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Muryamishe hasi mu izina rya Yesu. Bigize hino gato mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Demana uraturuka he, demana uraturuka he, demana uraturuka he, demana uraturuka he. Nakura mu buzima, nakura mu buzima, nakura mu buzima, nakura mu buzima, nakura mu buzima mu izina rya Yesu. Ndagutwika demoni, ndagusenye, ndakurimbuye. Nakura mu buzima, demana uraturuka he, demana uraturuka he. Ninde wakoresha demoni, ninde wakoresha, ninde wakoresha demoni. Umuntu uri kuri
Nisina Yesu. Rekura amaragambi. Rekura amaragambi. Rekura amaragambi. Ndagusenya daimoni. Ndakurimba amaragambi. Rekura buno buzima. Rekura buno buzima. Nisina Yesu. Rekura buno buzima. Ndagutwika. Ndagusenya. Ndakurimba daimoni. Rekura buno buzima. Nezare amazi. Nisina Yesu. Nisina Yesu. Fasha gato. Nisina Yesu. Demoni sohoka. Mezira sanitize. Nisina Yesu. Ndagusenya daimoni. Ndakurimba amaragambi. Rekura buno buzima demoni. Rekura buno buzima. Demoni uraturukahe. Ndakurimba daimoni. Ndagusenye. Nisina Yesu Kristo. Ndagutwika daimoni. Rekura buno buzima. Nisina Yesu. Mana nyiri gose njamazi yende amaraso yawe. Amaraso arabohora mwami w'abami. Amaraso arakiza. Agira ibyo asohora. Agira ibyo atwika. Nisina Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu Kristo akora ibikomeye. Amaraso arabohora mwami w'abami. Amaraso arakiza. Izimbaraga zirekure. Izimbaraga z'uburaji. Ndatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Rekura daimoni. Rekura buno buzima. Demoni uraturukahe. Uraturukahe daimoni. Rekura buno buzima. Ndagusenye. Ndakurimbuye. Mu izina rya Yesu. Rekura daimoni. Rekura buno buzima. Wafashe ubuzima bwe. Ndagutwitse. Ndagusenye. Mu izina rya Yesu Kristo. Rekura buno buzima. Ndagusenye daimoni. Rekura buno buzima. Sohoka. Amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso asabohora. Rekura buno buzima. Mu izina rya Yesu. Mbaraga z'Imana zibohora. Mbaraga z'Imana zikiza. Menyekana ko amaraso abohora Yesu. Amaraso arakiza. Rekura daimoni. Rekura buno buzima. Rekura daimoni. Daimoni uraturuka daimoni. Uraturuka. Ninde wakohereje? Mu izina rya Yesu. Bamuru ubuzima. Sohoka. Mu izina rya Yesu. Imana ibohora, Imana ikiza, Imana itegeka. Bamuru ubuzima. Rekura buno buzima. Sohoka. Demoni teza uburaji. Sohoka. Demoni fasha ubwonko. Sohoka. Ana amaraso ya Yesu. Amaraso abohora. Amaraso ya Yesu akiza. Amaraso asabohora. Ategeka. Mu izina rya Yesu. Rekura buno buzima. Ana amaraso ya Yesu Kristo arakiza, arabohora. Rekura buno buzima demoni. Ndagusenya, ndagutwitse. Ndakurimbuye. Mu izina rya Yesu Kristo. Menyekane ko amaraso abohora Yesu. Amaraso arakiza. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sohoka demoni. Bamuru ubuzima. Ana amaraso ya Yesu. Amaraso asabohora. Amaraso ya Yesu arakiza. Arategeka. Akora ibikomeye. Zimbaraga zirekure. Ana amaraso ya Yesu. Bamuru ubuzima. Sohokamo. Bamuru ubuzima. Bamurinda. Mu izina rya Yesu. Yesu arakiza. Bamuru ubuzima. Sohoka demoni. Demoni uraturuka. Demoni uturutse. Demoni uvuye. Nindakohereje. Ninde daimoni? Sohoka. Bamuru ubuzima. Sohokamo. Ana amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu arabohora. Amaraso ya Yesu arakiza. Bamuru ubuzima. Rekura buno buzima. Ana amaraso ya Yesu agutwika daimoni. Agusenye. Akurimbure. Mu izina rya Yesu Kristo. Yesu arakiza. Yesu arabohora. Zimbaraga zirekure. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Demoni wicaye mu ndani. Demoni uteza uburaji. Sohoka muri ubuzima. Tabaruka demoni. Demoni uraturuka. Uraturuka demoni. Nindakohereje demoni. Wicaye he?
uramusohokamo uramusohokamo mugende muri aka kanya byo mu buzima bwe ntabwo mushakashaka sohoka urasohoka muri we uramusohokamo urasohokamo urasohoka sohokamo nindakohereje muri bangahe mwicayemo muri bangahe dayimoni muri batanu magana atanu urasohokamo urasohoka usohokamo ntabwo nshakashaka magana atanu yewe nasenye ngo tupita gutanu Uwiteka Mana yacu rero akantu gakirana amaraso arabohora mwami w'abantu amaraso arakiza amaraso akora ibikomeye yewe ndagutwitse ndagusenge dayimoni mu izina rya Yesu Kristo ana amaraso yose abohora amaraso yose akiza yewe ndabona ubuzima soka muri ubuzima mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ikora ibikomeye uri Imana ibohora uri Imana ikiza ana amaraso ya Kristo amaraso akora ibikomeye amaraso abohora mwami w'abandi yewe ndayisenye yewe nicaye mu buzima bwe ndatwitse mu izina rya Yesu Kristo yewe ndabona ubuzima dayimoni sohoka mu mwana masaha ndabona ubuzima mu izina rya Yesu Kristo amaraso yose arabohora amaraso yose arakiza ndabona ubuzima mwarakaniwe mu izina rya Yesu Kristo menyekana Yesu kubohora n'abanyinga urakiza urategeka izi mbaraga zisohoke mu izina rya Yesu Kristo ndabona ubuzima dayimoni sohoka muri ubuzima mu izina rya Yesu Kristo menyekana ko amaraso abohora Yesu amaraso arakiza mwami w'abami izi mbaraga nizirakure Imana isohoka sohoka dayimoni muri ubuzima ndagutwitse ana amaraso Yesu abohora amaraso Yesu arakiza mu izina rya Yesu musohokemo mu izina rya Yesu abohora Yesu arakiza Yesu ategeka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti menyekane ko amaraso abohora Yesu amaraso arakiza muri ubuzima sohokamo mama wari he uyu mwana nawe uyu mwana yarari hano amen nimusenge muhumure barakira amen haleluya Uwiteka Mana yacu rero akantu gakirana uri Imana ikoma Imana rwacu zimbaraga ndazisere ndagusenge dayimoni ndakuremera imbaraga ndamuna ubuzima sohokamo
Sara yabohotse mwicaze hariya. Mumutebe mwicaze hariya. Isokemo hano no muntu. Gisokemo hano cyamuteje kutavuga. Mwicaze hariya Imana mujimo bohotse. Yayi musonze babiriya biuca intege. Mumwicaze hariya. Abanze afata akayaga. Imbaraga z'umwijima. Imana ndagutwitse. Mu izina rya Yesu Kristo. Kamuri ubuzima wambara kandi we. Kamuri ubuzima wambara